Mumiko nabaye uwa mbere na Nsabimana akaba kabiri. Yego nanjye nabaye uwa kabiri. Bana ba, mugende murampe muki. Nyiraminani wa murozi kazi we. Uzongera kunyura imbere y'irembo ryanjye ndaguhinahina. Kose mama debo. Nagutwaye iki? Kanyana. Akira amafaranga ugende ukure miliyoni. Rukumbi. Kose nshobora kubyana umukozi umwe. Igihe kizagera amarira umwororira akarangira ubuzima. Amakare, amakare, garuka. Kanyana, kanyana. Mama, aho kugira ngo musaza wanjye Karenzi azashakane na Kanyana wahoze ari umukozi wacu, wenda nzapfe. Uko niko kuri mukobwa wanjye. No! Ntabwo bishoboka! Hello! Ni akarangira.